Mere. Iyi nawe rwose. Umeze bite, chérie? Ariko nari Uze nsanze warusanze ugiye. Naringiye, ni ukuri kw'Imana. Ubu uzi se ikintu narangije kukubwira? Ntacyo nzi, nyuriramo. Nashaka ubu ntabwo twajya mu nzu nkaba ariho mubwirira. Oya mwana wa, ndagiye, mfitanye gahunda. Konsense yarwaje umwana, ndagira ngo mbanze njye kumureba nawe rwose, kandi namuhamagaye ko ndi buze ngo abe aretse kugenda nuko. Se bariya nabo buri gihe bahora barwara nyine. Mere, uzi ikintu narangije kukubwira se, chérie? Ese wari uzi yuko wa mukobwa wawe na Udusatsi n'ubu twanyu. Nyine wari uzi yuko uriya mukobwa wawe na n'ubu agikundana n'uriya ni umumetisi, n'uriya muhinde, reka mpfe kumwita umuhinde? Mwana, utabimbwira bigatuma urugendo narigiyeyo ndusubika. Umva, maze iminsi mbineka, nirebeshwa muri phone ye, nsoma ama message nyine nkahita nyimwiba kuko password ye mba nyizi. Utuntu twose ntucunga nkareba, noneho yagiye kubipositinga nko ku mbuga ze, araduhisha twebwe kugira ngo tutabibona, njye nawe araduhisha. Aka ni akumiro noneho. Umenye yuko mushiki wanjye agikundana n'uriya mukoroni, njye ntanumiwe. Gusa ubu turakora iki, mama? Nawe mbwira. Ibyo umbwira ni ukuri? Ni ukuri kw'Imana, ni ukuri. Ariko si ko mfushije mwana wa mpagaritse. Nuse ubundi twamuroze? Oya, ntabwo ibyo birimo, ahubwo ayiwe data we, ubu rero kandi ikigusetsa mwana wanjye, ndabimubwira akaguruka. Nyine ahita yisimu. Igihe se ubushize ntabwo nigeze kubimuganirizaho, tukananavugana na nabi, ariko yanyemereye ko batandukanye. Nanjye niko ambwira. Noneho ni ukuvuga ngo ubu ubifitiye gihamya? Bifitiye gihamya. Asigaye ejo bundi basohokeye ahantu muri hoteli yamurambitseho amaguru. Ayi we! Noneho ayo maguru barayafotora, bareba, bashyira kuri status. Ayiwe data we! Noneho Isi nanjye nzima yose irabibona. Afite amaguru, ni amaguru se kari puwaro, nabonaga yazirambuye gutya yazimuteretseho. Ubwo uzi ikintu se ngiye kinambabaza? Ni ukuntu akomeza kuvuga ngo rero ngo ntabwo nyikundana nawe, ngo ntabwo nyigira gute. Ewe! Erega mwana wa, aho bukere akaremera karitunganya kiterekemo. Nyine ikibazo nanjye mfite, ubwo se ubwo urumva waragiye kuri iyo hoteli gusa? Ewe gamaye, cyangwa wagira uriya umwuzukuru. Umva, mwita umuzungu nusu, umuzungu utuzuye. Umuzungu utuzuye. Ni umuzungu utuzuye uriya. Noneho mama, Yaba reka yaramuroze, yarandogeye umwana. Ese nkubaze akabazo, mama, yaramuka akuzaniye umwuzukuru w'umukoroni? Usa kuriya. Reba uri guterura agahinja. Oya, mwahita mumbura, nahita mpfa. Ntabwo Nahita mfata. Ibaze ngewe mbura umubyeyi wanjye, uriya mukobwa rero niba ari ibyo, ngewe mama turashwana, wakumva nanamukubise ngewe n'ikintu. Oya, ntujye kurwana mwana wanjye, uba habisigaye niba ndi buhamagare ba nyirasenge We wenda bakaza, niba ndi bumwohereze kwa nyirasenge. Ikibazo rero ntahari hara niyo witwa ngo ni imfura yacu, nawe ntabwo aba abyumva. Romani. Reba guheka ngo uhetse ngo umwana ngo umwana wawe, ngo umwuzukuru, Mana yanjye, ari mu mugongo bashyizeho ikintu cy'umweru, ari kubonerana. Reba umwana wawe urimo uramureba kandi ngo atwikire. Ayiwe data we! Ibaze. Ayiwe ukajya umubwira ngo ceceka, Ayiwe mwana. Atwikiriye, ugakomeza wowe ukamureba. Uretse udatuma umutima uzamuka, urumva? No se Ntarara nijye mu bitaro. wabishinje. Ntarara mu bitaro uyu munsi, urumva? Gusa ndamwohereza kwa nyirasenge, cyangwa se mpamagare nyirasenge aze hano mu rugo we. Ubu ndabigenza. Wowe waranabonye akumva, sister, ni ukuri. Ntabwo anyumva. Dufashe. Ntabwo anyumva, ariko wa mana we, wakoze nk'Imana ukavugiramo uriya mugabo akagenda, niba ari n'umugabo, niba ari umwera, niba ari umwera, niba ari umukara, niba ari umutuku, nabuze ibyo mwita. None se kandi ubwo ubukwe bubaye ninjye wamusohora? Oya, wivuga ubukwe, tugende. Nsohoreye Vietnam koko. Vano kuri iyo Mbega nkuru. umugugu. Enda. Tugende. Tugende, va kuri iyo nkuru, nta bukwe, ntabwo. Roman. Oh my God. Fofo. Roman. Wambwira icyo uri gukora mu buriri bwanjye? Si Roman, nabura iki, nabura nkora iki mu buriri bwawe? Inshuti ziba zigomba guhura. Fofo mu buriri bwanjye? Yego. Mu buhe buryo? Is it the first time? Is it second or third? It's a normal. Ibyo ntikirabayeho. Roman, can you stop that? Don't be Wamfasha? like that. Please. Roman, you know I miss you. Ndagukumbuye pe. Fofo, wamfasha ukamvira mu buriri njye nkaryama? Roman, ese nkutwaye iki? Please. Roman, kuki umfata nk'icyaha koko mu buzima bwawe? Dore igitipe nanjye nk'abo muntu. Bite bébé? Noneho dore ubusore bwawe. Yesu we, dore agasatsi, dore ya peau nahoze nshaka, mbega uruhu! Noneho ukuntu uri sérieux, uyisoturura n'ibyanjye byose ubu ngubu byose. Dore n'ikimenyimenyi, telefone ngiyi, ndahebye, itwarire. Uri kumva isaha yanjye njye naguze amadolari 800, chéri, ni ibyawe. Inde? Chéri, noneho ukuntu uba uri sérieux, aho kuko Imana ibitarama ibisore nk'ibi ngibi. Uziye igihe, kora ahangaha, kora ahangaha bébé, uziye igihe. Uzafate agashinge wakoze ku ibya byawe by'umumoso, umve ukuntu biryana. Niko ukomeje kunzana ubwo bugoryi, nakomerera ikinyendaro. Kandi ibyo ari byo byankubiye ko dore ngo ndatoragura indege n'ibikapu n'amafaranga, bébé, numva mise. We, ngwino, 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 ngwino. We, nyirana ari he? Ntaho ari. Yagiye? Ntabwo yagiye ku kazi. Kuki ubwanwa ukuri umuntu w'umugabo, umuntu muzima ufite ubwanwa bungana gutyo sha, agira ubugoryi nk'ubwo? Ndagukunda rero, uzavamo diro, nzagukunda. Urankunda? Umutima. Rero wallahi urankunda? Kuri kumwe ndagukunda. Oh chéri, ndeba, urankunda? Eh, ndagukunda. Agasumba. Wamuzi none buri cyiza yakundore po nakundaga we, none ndakubona. Gusha ugira muzima ubu, mbese ubu ushaka tubwanukane, umuntu muzima umuntu utarahumbiye iwanyu. Kandi ngiye nkukunda nose, kandi ubihinduye ute? Umuntu ufite ubwanwa, Eh, umuntu muzima utekereza. Ntawe ariko urabufite, akureba ubwo bwanwa Ariko bwawe. Nk'ibi ngibi kuki Imana ibihereza? Kandi ubona n'umuntu w'ikiremba ubuze iyo byanga no guhaguruka, barayiguhaye shaka ukayipfusha ubusa. Mwana haramu, urebe uko kameze. Nese ngendo ndi haramu koko? We pumbafu! Oya, buriya nzakuvugisha, nzaza kugusura. Oya, nibereye mu rugo sha. Wapi, umva izuba se karitanje. Oya sha, meze neza, ni ukuri nta kibazo. Ariko ye, yiwe data we, yiwe gamaye. Umva, ndaje nkuvugishe kaza, sawa? Wakomeje kumuvugisha, wakomeje Ma, bite? Urambaza ngo nibite niko? Bigenze gute se kandi? Umva, ndakubajije pamenya. Ese usigaye ugiye iyo ngiyo ngo niba ari muri hoteli, ujya muri hoteli, usigaye ujya muri hoteli ukajya guhuterayo ngo Ngwino muri ubanze hoteli. wicare, ariko umbwire uko bimeze. Igihe nshakira cyose ndicara. Wasubiranye n'uriya, niba yaturutse mu zuba. Reka reka, eh. Usa n'izuba, usa n'imirabyo. Ma, twarashwanye, kandi murambikubwira, twarashwanye pe. Reba ubwanwa bwawe buserukanye n'ubwanwa bwanjye. Mungu wangu! Eh, reba. Shida. Reba, baguconze nanjye nconze. Turi kumwe ku mazi, kuri piscine, kuri Miami. Turanakize, ndi kwagira n'amafaranga nabibonye, nawe ufite amafaranga. Wambaye string, nambaye box. Cyane. Wabunuje umuntu muzima w'umugabo. Ese kandi ko numva uri kubigaya? Umuntu muzima w'umugabo ubwo wakambara, Mungu wangu! Iki se? Wambaye string, umuntu w'umugabo. Ngwino hano wacu. Nakose. Umuntu w'umugabo wambara string? Oya, oya. Eh? Nakose, ntabwo nzongera nuko. Umuntu w'umugabo wambara string? Nuse ko nteye neza, kugira ngo nambare iki koko bana? Uteye? Nteye neza, wankunda, buriya nuko utari kunyitegereza. Ariko reka amaguruke gatoya urebe, uri kumbona nicaye. Umuntu shitani asigaye itera mu buryo bwinshi. Ntusha ufite diamond yitwa ngo Maimuna Turawansi, ufite iri Turawasaja. Yerekanye. Mpamvu. Ngira isuku, ntabwo meze nk'abandi. Kandi wankunda we, nabibonye ukuntu uri sérieux, ngewe biri kunkurura. Ngo nabonye byinshi. Ubu uricara ukumva wakunze abagabo bagenzi bawe. Kandi ntabwo ukunze, ariko se Nagukuruye. Gusa noneho ukuntu uri guhita uba sérieux. Nyamara ndagukunze. Ndagukunze wa muhungu we. Nabonye byinshi. Uri kuntera imitungo urumva. Oya, njye ndi kugira ngo ndebe ko wenda wategurika nyine nkagukunda. Unegura. Hanyuma nyuma yo kunegura Duhatane nyine. Ngareba ukuntu gusa. Umva, amakuru ndayafite, ntabimenye amabi yose, ibyo nkorera byose, ibyo mbwira byose, muri hamwe. Aho bukera mwana wanjye ntakomeye, uraramutse wibeshye ukazumbwira ko byarangiye, utwite inda, simbizi niba icyo gihe azaba ari inda. Urashaka komfa uzabage wifashe, icyo kintu ngiye nicyo nkubwiye. Kumbi urambeshya ngo mwaratandukanye, wa wundi mwene nyina araza hano, buriya byanangaragaje ko ari nawe wamuzanye muri uru rugo, aza kunyicarira mu ntebe zanjye hariya muri salo yanjye. Nyumva pe na mana, twarashwanye ariko ari kuduteranya. Ninde mwari kumwe muri hoteli? Se iterambere ririho, amafoto barayafashe, ihoteli zarayafashe. Mama biriya ni ibya kera, ntunabigaruke, ni ibya kera pe. Ni ibya kera, ntabwo ndi umwana. Ntabwo ndi umwana. Reba muri telefone twarashwanye pe. Oya. Ubushize wambwiye ko ngo washyizeho ka gafuniko mushyiraho gatuma umuntu atitabura. Ako gafuniko rero washyizeho, kumbi iyo maze kugenda ukavanaho. Urumva? Mugatirifonana. Icyo nzi cyo ngo buri mu migambi yo kuzakora ubukwe. Ese ninde abikubwiye ma ko bomonye kuduteranya? Ndakuze ntabwo njya nsubira mu bambwiye, kandi nanjye ndabireba nkabibona. Wabona izo moto ari izimuzanyije ku muntu ugisha. Sama suzi ko najya nkubeshya. Ni ukuri twarashwanye, umve ngo n'icyo kigango tukivo twarashwanye pe, narwo nyivugana nawe. Pame. Ni ukuri kandi nyizera. Niba ushaka ko ndugusigamo, nze binagende njye muri Nyabarongo. Se mama wazaza unyumva. Mama twarashwanye sheri wanjye. Mva mubwire. Nunarota turi kumwe ku izina ry'Imana ndarahiye mburi intoki zanjye nzaza ngukuremo amaso nyahekenye wumva kumva. Ikindi kandi mwongera kugaruka aha ngaha ngasanga wambaye ubwo bukariso mbonye wambaye bw'imigozi, nzakaguciraho ngo kande ngwino murye nkonje ngwino. Ntabwo nagendera aho ngaho. Ntabwo umugabo yandereta ngo ngendera aho ngaho. Igicucu uri gushobora no gusanga wenda ari na filime twanakinaga hariho na za. Ngwino murye nkonje ntabwo ngendera aho ngaho. Roman ari he? Roman agiye basi reka muhamagara. Ntabyo muhamagaramo. Ari hehe? Reka muhamagara. Ngwino murye nkonje. Reka basi tujye. Ngwino hano. Nyumva nkubwire. Kandi hari ukuntu uri murambabaza. Reka ndi murambabaza. Murambabaza. Mu mutwe wabiretse koko, wabiretse tugatura tukagabana koko. Njyewe nuko ukuntu urambabaje nisana nakubabaye, sibyo? Isaha izitura uri gukina n'umuntu udakinishwa, sinkubeshye. Nongera kugaruka ngaha nkahura nawe, uzaba uri umuntu w'1400 nishi. Munyica nkorora ariko byagendaga ndi hano sawa. Mubwiye ngo iki? Ngo nitwa Nyaga ariko se ntasakica umuntu uzaba uri 1400. Ugira umunsi mwiza. Sawa sawa. Teka kunjyanire neza, sibyo? Uzagira ibintu neza. Ubone nduje nzakwica wowe. Uri mu musosi nabibonye. Hakundi ibi bintu nabiretse, niko nabiriko. Ko abasore ni diro. Fufu please. No man. Ndagusabye mbabara. No man. Please. Hey. Please ndagukumbuye sibyo? I take care. You know. Norman. Hey, stop it, please. No, Shady, please, come on. Come on, please. Oh my God, oh my God.